Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. This is Beautiful in White, indirimbo ya Westlife isobanuye mu Kinyarwanda umwiza mu myeru. Ni imyeru, ni imyenda y'ubukwe, iyi kanzu y'ubukwe. Not sure if you know this. Ntabwo nzi neza niba uzi ibi bintu. Umunsi duhura bwa mbere, niyumvisemo ubushagarira ntashobora kuvuga. Muri icyo gihe nabonye umuntu kandi ubuzima bwanjye bwabonye igice bwaburaga. Uko tuzabaho kose nzagukunda, n'icyo nzaba mfite cyose nzaguhobera. Uragaragara neza mu myeru. Kuva nonaha kugeza umwuka wanjye wa nyuma, iki ni cyo gihe nzahereza agaciro. Urasa neza mu myeru iri joro. Iri joro urasa neza mu myeru, mu myenda y'ubukwe. What we have is timeless. Ibyo dufite ntacyo bivuze mu gihe urukundo rwanjye ntabwo ruzigera rurangira. N'iyi mpeta bwiye isi yose ko uri buri mpamvu, ndetse uri buri uwo nizereramo n'umutima wanjye wose. Niyo magambo abisobanura. Uko nzabaho kose nzagukunda, n'icyo nzaba mfite cyose tuzahoberana. Urasa neza mu mweru iri joro. Kuva nonaha kugera ku mpumeko ya nyuma, uyu ni umunsi nzajya mpereza agaciro. Urasa neza mu myeru iri joro. Indirimbo ya Westlife batubwira ati: "Urasa neza mu mweru, mu ikanzu y'ubukwe." Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. Subscribe my channel, like, hit like button. Urasa neza mu myeru. And if a daughter is what our future holds, Umukobwa wacu tuzagira mu gihe kizaza, ndumva azaba afite amahirwe, azabona urukundo nk'urwo natwe twagize, kandi azajya mu rukundo rutazigera ruzimira, ntazigera ajya hasi. Nawe azasa neza mu myeru. You look so beautiful in white. Urasa neza mu myeru iri joro. Uko nzabaho kose nzakomeza ngukunde, n'icyo nzaba mfite cyose nzahoberana nawe. Urasa neza mu myeru iri joro. Kuva nonaha kugera ku mpumeko yanjye ya nyuma, uyu ni wo munsi nzajya nkomeza guha agaciro. Urasa neza mu myeru iri joro. Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. Hit like button, subscribe my channel, share to your friend. Hola hola, ndabemera cyane.